najyaga mbuza abakobwa ba bya bindi by'amarondo bya kera hasigaje ibyumweru bibiri ngo ubukwe bubi afata umugeni hamujyana hamubuza ubukwe rimwe na rimwe bugapfa bakazaza guhiga inkoni ku mugongo ndabaramukije mwese bakundwa bene data inshuti za Pastor Steven TV kuri uyu murongo w'ivugabutumwa ndagira ngo mbakire kandi ndabasuhuje mwese aho muri mu bihugu bitandukanye nsuhuje abari hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda jewe mureba kuri wo bwa mbere undebye bwa mbere nitwa Pastor Steven uyu murongo ugarura iby'Imana witwa Pastor Steven TV turagira ngo tukwakire tuguhe ikaze mu kiganiro cy'ijambo ry'Imana ibumoso bwanjye nuko mubibona uyu munsi nabatumiriye umukozi w'Imana mwiza dukunda tubana muri timu y'abashumba nagira ngo muri aka kanya mu nyemerere mufashe tumwakire abibwire abasuhuze namara kubasuhuza turagirana ikiganiro cy'urugendo rw'ubuhamya bukomeye yagendanyemo n'Imana by'Imana yamukoreye turamubaza mu buryo buri bubiri mbere ataramenya Imana yamusanze hehe amaze kwinjira Imana imaze yamusanze hehe ndagusabye kugira ngo uze kudukurikirana uyu mukozi w'Imana ibyo ari turi buganire byose ndabizi neza ko biri bukubake uri busigara uko warumeze Pastor turakwakiriye muri aka kanya. Amen. Turakwakiriye suhuza inshuti zacu abakurikirana ijambo ry'Imana umunsi kundi basuhuza babwire uriwe nirinze kuvuga amazina yawe babwira amazina yawe babwira aho uturutse bamenye umuntu Pastor Steven yicaranye nawe. Amen. Yarakoze cyane. Ndishimye cyane imbere na mbere. Yego. cyane kuba turi kumwe yego nk'umukozi w'Imana nkunda cyane amen kandi wankozemo muri mukomeye uri umuntu udasanzwe ku bantu benshi ndetse no ku buzima bwabo rero ndi umumama ndubatse mfite abana mfitemo n'impanga ntuye hariya hakurya ku musozi witwa Nyakariro mu murenge wa Nyakariro karere ka Rwamagana hano hakurya y'Ikabuga gato ni naho dufite umurimo w'Imana amazina rero nitwa Ngoro Jackie nkaba ndi umushumba wigisha ijambo ry'Imana amen amen arakoze cyane aba bantu nta kintu babwiye bifuriza umwaka mushya mwiza turabifuriza umwaka mwiza umwaka wo kugwiza yego uyu mwaka Imana yarambwiye ngo n'umwaka wo kugwiza umwaka wo kugwiza amen haleluya amen nukuri mugwize mugwire mugare mugere kure mwambuke mugera ahantu y'Imana ishaka ko mugera kandi buriya Imana ikintu dushakaho ni ukudushakaho ubwiza bwayo rero yo buri ku bantu bayo bagera kure cyane nta kindi urukundo rw'Imana ni rugari cyane ushaka buri muntu wese ituza cya Kristo ni kigari giteza amaboko kandi ni ukuri giteza amaboko ngo buri munsi buri saha buri munota cyakindi abantu bagirira neza haleluya urakoze Pastor reka dukomeze tunagushimire amen mwarakoze kwitaba umuhamagaro mugakorera Imana cyane Pastor rero tugira amahirwe yo kukwakira muri uyu mwanya mwiza waho tugiye kugirana ikiganiro rero cyacu uyu munsi ni ikiganiro gishingiye mu bice bibiri yego igice cya mbere turagira ngo tumenye neza Pastor mbere yuko Yesu
umenya Yesu ubuzima bwawe bwari ubuhe? Amen. Reka tubanze dusenge. Amen. Data mu izina rya Yesu turaguhimbaje icyubahiro izina ryawe. Mwami turi hano muri studio kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza bwa Kristo. Kugira ngo Mwami Imana ikomeye tugaragaze ukuri ku bwami kugira ngo data buja mwiza abantu bave mu rungabangabo kandi bave mu mwijima n'icuraburindi. Turagushimiye rero kubwa amagambo yose tugiye kuganira ijambo ry'Imana ubuhamya ndetse Mwami wanjye no kugaragaza aho ugenda ukura abantu bawe naho bajyana. Turagushimiye kubw'umukozi w'Imana wadutumiye hano hantu kugira ngo tuvuge ubwiza bwawe. Icyubahiro n'ikibi cyawe tubisabye twizeye mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Ubaze dushimira Imana rwose. Imana ihabwe icyubahiro. Pastor rero urakoze cyane. Turagira ngo muri aka kanya abantu bari budukurikira baze guhabwa umugisha bo barawufite. Baze guhabwa umugisha. Turagira ngo hano utubwire Pastor Ingoro Jackie ubundi muri make iryo zina rya Ingoro ryaturutse. Umunyarwanda yaciye umugani ngo so nta kwanga akwita neza. Ubundi iryo zina naryiswe na data. Yego. Aryiswe na papa ariko aryita mu rwego ahantu twari dutura abona twe twavuye mu mahanga mu bice bya Uganda mu Bahima ahantu benshi. Ubundi iryo zina ryitwa Cyengoro. Ni izina rivuga mbehe ahantu h'icubahiro cyiza. Cyengoro rero mu Kinyarwanda ni ryo Ingoro. Umuntu navutse ndifura papa mbonye arande baravuga ati wowe uri ingoro. Amen. Haleluya. Amen. Uri umuntu udasanzwe, umuntu w'icyubahiro, wicayemo umugisha. Yatuba uwo mukobwa we rero w'imfura abonye amwita Cyengoro. Imana ihimbaze cyane. Rero ry'Abahima ariko muri iki gihugu ntabwo nagomba gukomeza nkomeje nitwa amazina y'abanyamahanga. Witwa Ingoro. Bari bamaze kunsobanurira icyo Cyengoro bivuze. Naho ngaho rero byavuye. Urakoze cyane. So noneho rero tugiye mu shusho yo kuduhereza Jackie ishusho y'ubuzima bwawe bwo hambere. Aho hantu turahashaka ubwo buzima bwawe bw'umuntu wo hambere utaramenya Yesu. Jackie yarindi iwacu mu rugo. Iwacu bari abakristo b'abanyagatolika nyine mu idini nyine ry'abakurambere. Iriya ni idini rikomeye ry'abantu nyine ko hambere bose. Iryo dini niryo babanje kumenya, niryo twakuze tubona. Ariko bagasenga kuri Noheri, bagasenga no kuri Pasika, bagasenga no kuri Pasika. Iwacu wasangaga hamanitse ibintu by'imikindo, noneho bakazabikuramo undi mwaka ugeze none bazanye bitewe n'ubuhunzi basengaga gake cyane nawe urabyumva. Ariko muri uko kwemera Imana kwabo twaje kugirirwa ubuntu. Uwo umugabo papa kurikira arakizwa, aba umuvugabutumwa yitwaga Ruzima. Yabaye umuvugabutumwa Uganda, abantu baramuzi benshi cyane kuko yabaye international, yagendaga ahantu benshi. Hari n'abapasiteri hano mu Rwanda barimo ba Pastor Peace, bari abakorana umurimo nibo bantu bajyaga baza mu rugo rero bakazana iryo vugabutumwa ryitwaga Mungu Mwema. Niwe Mungu Mwema wumvaga kera. Nanjye icyo gihe yasanze icyo gihe ndayibuka. Mungu Mwema rero yajyaga mu rugo bitewe na anko, akaza mu rugo akavuga ubutumwa no muri ibyo bice byose mu masoko. Urebye rero agasiga dusengeye akigendera agakomeza ibyo vuga butumwa. Aho rero muri urwo rugendo nubwo atahabaga ariko yajyaga aza rimwe na rimwe
uwo mwuka w'Imana ukomeza ugendagenda tutawubona ariko uhari. Murumuna wanjye nkurikira rero niwe waje gukizwa, aradusengera aratwingingira tutabizi mu buryo bugoye, bakavuga bati ibyo bintu ugiyemo wa mukobwa, urumva umukobwa gukizwa muri iyo myaka ari n'umwana byari bitoroshye, akajya hakubitikira natwe ubwacu. Jewe ndabyibuka najyaga nza, jewe ndi umukobwa wakoreye igihugu, najyaga nza mvuye muri izo ntuza naza nareba ibintu arimo kuvuga andaza ijoro, nkumva nteye umujinya mwinshi. Nk'ibi bintu burimo n'ibiki, wajya uvuga buhoro, ni ngombwa ngo usakuze, ni ngombwa ngo ubuze abantu gusinzira, ugasanga mbere turabarasinga ariko akanga agasenga. Iwacu rero haje kuvayo abapasiteri babiri, mfite na musaza wanjye ukurikiye uwo murumuna wanjye nawe ni umupasiteri. Ubwo urumva ko murumuna wanjye yakoze akazi gakomeye. Niwe rembo ry'agakiza, niwe rembo ry'agakiza ibyakozwe kugira ngo kwinjire mu muryango iwacu mu rugo kwa data. Niwe rembo ry'agakiza. Hanyuma rero iwacu nanone nubwo bari abakristu basenga mu minsi mikuru icyo gihe, ariko ni n'abantu nanone imiryango yacu iba yarakoreye izindi mana nyinshi. Kuntu nyine kera babandwaga bagaterekera bagakorera izindi mana kera muri iyo myaka tujya twumva. Mbona muri iyi minsi turimo pastor naguce mu ijambo, mbona hari n'abantu bashaka gusubira muri iyo migirire ya kera y'ijima, iriya myuka yo guterekera abantu bapfuye kera, ukajya gushaka umuntu wapfuye kera akaba ari busenga. Ibaze ni ukuri kw'Imana, bakajya guterekera kubandwa, banumva barimo babishishikariza abantu. Nabiya no kutamurikirwa n'umucyo w'agakiza, noneho abantu bakagendera muri ya migirire y'imigenzo ya kera. Twigarukire mu ijambo ryacu. Ntago nayo burya kubera bahora hari n'abandi bantu bayibyutsa bayikorangiza kugira ngo ikomeze neza, bayikorangiza kakayikongera kareka igende igaruka, igateza umwana, igateza ibintu byinshi. Ibyo bintu byose rero ugasanga kenshi tugiraho impact igiye gusubiza umuryango ahantu hasi, batirwa ahantu kugira ngo abantu bayivemo bikagorana cyane. Kereka bagize nk'abantu nka Face abo ngabo bari umuntu abanjye basenze kugira ngo bashobore gukubita izo mbaraga. Noneho rero urakijijwe. Hanyuma rero mu rugendo rurerure, intambara ikimara kurangira mu 94 nibwo twageze hano mu Rwanda. 94 yego nibwo mwatahutse. Ko twatahutse kandi wari watubwiye ko wakoreye igihugu icyo gihe nyine ubwo icyo gihe nyine tugeze mu Rwanda nibwo 94 nibwo winjiye. Oya, ibyo ngibyo byo kwinjira bireke. Icyenda kandi nibwo twageze mu gihugu. Iyo tugeze mu gihugu hano ari umukobwa muto ufite imyaka 20, urumva ubugeze muri 50 n'indi, umwaka nduzuza 50 rwose n'umwe. Happy birthday ndinjira muri happy birthday ya 51. Amen. Hanyuma rero ni urugendo rurerure. Kuva 94 nakijijwe 2003. Urumva imyaka yanyuzemo hagati aho ni imyaka myinshi. Hari imyaka rero y'icyo gihe hari ibintu byitwaga after party n'ingabo zacu zahise zirongora icyo gihe, kandi tugenda tukikubita mu za kadirake hariya tugiye mu za after party tubyina intsinzi hariya ahantu hagati aho 94 kugera 2003 byari ikirere cy'igihunge cyane cy'intsinzi iri hejuru. Haleluya. N'umunezero wo kubona igihugu, kwishimira ubwiza bw'Imana tubona nubwo tutabonaga ko aribwo, ariko twumvaga nyine ari ubwiza bw'Imana bw'inkotanyi, ariko bwari bwo n'uyu munsi nibwo ahubwo cyane buriya hariya byari ibyishimo by'intsinzi inyuze mu maboko y'abana bayo. Kandi bari abantu bakunda cyane. Reka tubakunde
gusa rero mbifuriza kubaho buriya ndabasengera ngo bazakure babone ibyiza by'igihugu barwaniriye urumva rero icyo gihe harimo gukunda igihugu tugikorera byari mu bihe bikomeye turi hano muri uyu mujyi turushagajaga hari ibintu bibi tubona tutarabonaho ingaruka za jenoside tuzireba tureba abantu ukuntu barushye tureba ukuntu abantu bababaye dukora umurimo mwiza wo kugenda dutabara abantu rimwe na rimwe ubundi tugakora uwo murimo w'Imana. Cyenda rero gatatu nubwo nahuye na Yesu Gambe 2:3 umugabo witwa Biganza Bigaba umugisha murayurana akwinjiramo intsinzi ya perezida wa repubulika ya manda ye ya kabiri yinjiye aho nakwitema Haleluya yarakimara kurahira gutya yose nibwo nakubitanye na Yesu nibwo wakubitanye n'umugabo witwa Yesu ariko nkura nawe ndushye ninde wamukuzaniye nkura nawe ndushye nari umukobwa urushye kweli urumva icyo gihe kuva 9 kane kugera 2:3 nari maze kuba umukobwa w'ikigugu maze gufatika ikigugu wa mukobwa umaze kugeza imyaka rwose y'ubukuri urumva icyo gihe abakobwa benshi barongorwaga ari bato imyaka 20 buriya icyo gihe cyatwaye abana benshi abakobwa batoya benshi cyane harimo abapfuye harimo ingo zasenyutse ariko byari imyaka n'ubutamenya Mana jewe rero indindira aho hantu koko yari ibizi ko igihe nk'iki nzaba ndimo nivugira nyikorera buriya Imana iguhozaho ijisho kubera kizi aho uzagira umumaro umugambi wayo kandi umugambi w'Imana urarwana burya haleluya ariko kurwana niho hava upfumura ukageraho Imana ishaka iguhozaho ijisho ibizi ko hari ahantu uzagera umumaro wari kavuga ati wowe ntabwo ushobora kuncika ukiri aho pastor aho hantu hararyoshye dukeneye kumva cyane aho hantu uti nawe umukobwa ugejeje mu myaka mbicyugu rwose ndabyumva ngumva biraremeye urumva nari umukobwa maze rwose umaze gukuramo noneho icyo gihe Yesu ukibara kumwakira rero jewe Yesu namwumviye ku kiriyo cyagiye uyu muntu yapfuye buriya buriya butumwa tuvugira hariya buriya butumwa hariya nimukazana ibintu byo gusetsa abantu ngo bajyaho baseke mujye muvuga Imana muvuge naho umuntu n'impamvu ko buriya ntaba yumva ni twebwe tuhari tuba twumva aho niwe Yesu mwahuriye niho twahuriye yerekana rero n'umugabo wari waramize Yesu ninde icyo gihe ni utari ufite ibintu by'imikino uwo ninde w'icyo gihe ko ndabizi ko utamwibagirwa hari ibintu wibagirwa ariko hari n'ibitibagirana yego ni ukuri bishoboka twari rero mu kiriyo cy'umwana w'umusore mugenzi wacu yakoze impanuka urugero rwacu akora impanuka apfiraho amaze gupfa haza rero Apostle Rwanda Muracyarisi umusaza wacu uriya mugabo yo simashaka kumwita muzehe kuko mba numva ashaka kumwita umuntu w'umugabo muzehe yuvuze umuzehe ngira ngo umuntu aba yumva ko ari ibintu zaza n'izina ry'icyubahiro ariko naryo ni ryiza kuko aba asazi cyane muzehe wacu rero yakoze umurimo yambwira abantu nkababwira ntiburiya niyo wafata umuntu mukamubwiriza ubutumwa niyo mu ijuru bazabona Jackie antungukanye mu ijuru bazabitahamo rwose niko avuga ubutumwa rero ku kiriyo aravuga ati rero mwa bakobwa n'abahungu mwe muri hano uyu ntabwo mubonye aho agiye ntabwo mubona ko bamupfundikiye ati rero ubu niba yarakoreye Imana azabona ijuru ariko niba yarakoreye satani yamwakiriye n'umuriro we avuga ku muriro ntangira kumva ubwoba mu nda ndavuga nti rero
ahangaha ibintu birankomeranye. Yego. Burya narindi mu kirere ntazi icyo ari cyo. Yego. Nda ahantu ngenda gusa. Naho ntazi ikintegereje. Yego. Aho ngaho. Aho ni wese yagutegera urushundura. Yafatiye ku rushundura rwamfata. Rurakuroba. Umutima burwa umugabo avuga ubuhamya. Amen. Avuga ubuhamya bwa nyuma y'ukuntu atarazi Imana n'ibintu yakoraga bibi byinshi, ariko avuga ukuntu yahuye na Yesu, Yesu akamubohora akamukunda. Yego. Ndangije navuga se uwo mugabo Yesu koko ubu nanjye yambohora akankura muri uyu mubabaro, nari narishwe n'agahinda, nari narabaye imfubyi nkiri muti ntambara ikirangira, ngira umubabaro w'ababyeyi banjye bapfuye, amarabira banca mu myanya y'intoki, ariko ngiye kubabona ngira umubabaro ukomeye, ndiheba, nsa nabi, ndagenuka ugira ngo ndi umukobwa w'imyaka 45, kandi icyo gihe nari ntageze na 30. Wari ukiri mutoya. Nkiri muto cyane. Ariko kubera ububi bwa dayimoni uriya Satani, kera bajyaga baca umugana, niba n'uyu munsi ukibaho, bajyaga bavuga ngo agahinda gashira, ngo agahinda ngo kagira mubi, ngo ntikica ahubwo kagira mubi. Yego. Wabyumvise? Ntabwo kica umuntu ngo kamukure, ahubwo kakwica nabi, kakugira mubi. Wari umukobwa mwiza, wari umusore mwiza, wari umugabo mwiza, ariko agahinda neza kakaguhindura mubi. Umuntu yajya kubona ntabone isura yawe, ntabone ubwiza Imana ikufitiye. Nawe ubwawe uzi impamvu kagira mubi, nuko muri wowe umuntu w'imbere aba yarapfuye, aba yarangiritse, nta mibereho aba afite. Urumva rero bikubitana n'iyo mibereho nari mfite y'agahinda n'umubabaro n'ubukene n'ibintu byose byabaga bikugose. Uri wenyine, umwana w'umukobwa muri uyu mujyi, muri geto wenyine, kaka kugeze muri byari ubuzima busharira. Ariko kubera wa munezero no kubona igihugu cyawe, ubona ibintu birimo kugenda, noneho nanone icyo kigeze kavuga uti icyo kora ni byiza, ndi mu gihugu hakiri ahantu banyitaga bya bizi nibyo bishakira, noneho wa munezero nanone ukumva ukomeje. Aho rero niho Kristo yamfatiye. Uco kiri iryo joro ndara ntariho. Nibwo nabazaga mugenzi wanjye w'umukobwa ati uriya mupasiteri aba ati aba hariya Sonatibe niho afite urusengero, hariya agapiko hepfo hariya. Ndaza. Aho rero niho ninjiye. Ndangije rero ndakizwa. Urakizwa. Nakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Icyo gihe pastor akoze cyane. Umaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, wumvishije ari n'iki kibaye mu buzima bwawe? Aha rero niho nshaka kuvuga ati buriya ngo umunsi uhimwa n'umwe. Buriya yambwira abantu nkababwira inti irambabaza cyane mu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ntagire impinduka. Umuntu utagira utanagiye na kure ukiri aho, ni nacyo kibazo bura dufite mu matorero, cyaho abantu bafata agakiza kakaba mu kanwa, ariko katara kagakiza kajya mu mutima gahindura umutima w'umunyabyaha. Urumva ni nacyo kibazo uyu munsi, kuko abantu bose bakiriye agakiza kabaye imbuto ihindura ubuzima bw'imbere muri bo. Abantu bagaragaza impinduka ko bakijijwe, ari nacyo ngira ngo kintu yari kutuganiriza. Ikomereze ijambo ryawe. Icyo kintu wabyumvishije ute kugira ngo ababirimo n'ababivane mu kanwa abereke byinjira imbere muri buriya iki gihugu cyaraduhinduye. Buriya gute amasomo ya RPF, buriya ni amasomo amwe yahinduye ubuzima bwanjye jewe. Mbere ntarahura na Yesu neza, ariko Yesu nizo nzira yashakaga kugira ngo ncemo kugira ngo azambone. Kuko ahantu narindi aho amasomo ya RPF yansanze, ntabwo najyaga kuzaba ndi hano.
ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye. Iyo nzira rero yari amasomo yo kukubwira ko igihugu cyawe ugomba kurwana kandi ugomba kuba mu gihugu cyawe, ugomba kugira uburenganzira mu gihugu. Byonyine kwisobanukirwa icyo kintu ukamenya ko uri umukobwa uri mu mahanga uri ahantu hariya mu gihe tutatwabaga muri iyo ngiyo bakonyine mu bahima bakubitaga utavuza ingoma ukavayo wari witwikiriye ukivanaho umwitero. Byari ibintu byoroshye cyane Yesu kukubona ugahinduka. Haleluya. Aho rero icyo cyizere cyo guhaguruka wumva ukunze igihugu cyawe, kuvuga Imana biroroshye kugira ngo uyakire vuba kuko hari aho ubuvuye. Ubwo rero maze kwakira umwami wanjye byaranyoheye cyane kumwakira bitarimo kujenjeka, bitarimo kumubeshabeshya, atari ibintu byo kumujenjekera, kuko jyewe n'ahantu nari mvuye ntacyo nari naribagiriweyo. Sibyo, buriya hari abantu bajya mu bintu akajya avuga ngo yongo cyokora ngo nubwo njye yaha ngo reka nsubireyo nkore kariya, nongere nsubireyo nkore kariya, nk'ibintu by'ibihunge byo kugenda udafite icyerekezo, utaha muri Tanzanike, ibyo bintu byose bintu umuntu aba yarabinyuzemo, no kwiyagara cyane uri mu mujyi wenyine, nta mubyeyi uri bukubwire ngo uri he, nta uri bukubwire ngo uzataha ryari cyangwa ngo imutahe. Imana yonyine gusa ikagucunga gusa, akaba ari ikuyobora yonyine. Uburere byiborera n'amasomo ya RPF yonyine ari yateye ubwoba. Uburere imyaka 10 yagiye buriya nagiye muri mfite imyaka 16. N'igihe watangije ninjye wari uyoboye urubyiruko aho hantu twari dutuye, bamaze gushyiraho inzego z'urubyiruko, ninjye wayoboye urubyiruko. Urumva kuyobora urubyiruko rugenzi rwawe guhera mu mudugudu, mu murenge, mu kagari, mu murenge ukagera ku karere ugatorwa, ukazamuka ukagera ku rwego rwa region ugatorwa ku rwego rw'igihugu. Ariko uranyumva kutari horoshye. Ndabyibuka bwa mbere na mbere ninjira muri kampani ije gutorwa mu nzego z'urubyiruko, naje nambaye rugabire. Ariko Yesu tugwaye icyubahiro naho utavana abantu no kuri inkweto yari ihenze yari rugabire kuva Gomba iyo ngiye mu Kibimba ahantu hasi cyane, ahantu hari hateye ubwo udashobora gutekereza ko hava umukobwa nka Jack ngo agere mu Rwanda yambaye rugabire pe. Ndabyibuka umudamu umwe yarambonye nijoro, urabona ahantu twari turi butorwe buri buke, ahantu batwakiriraga hari hanini kuko urumva mu turere twose twagombaga kuba urubyiruko ruje mu rwego muri za nzego zacu z'umuryango zose aho twaraye. Umudamu umwe arambona warari Kampala yarapfuye mama, niyo bagiye ngurira inkweto. Araza arambwira ati muri mubwire atuvuye ati mu kahe karere ndamubwiye ati mu gitondo cya kare ndaza gufate tujyane njye kukugurira inkweto. Niyo wahuye mu rugabire angurira inkweto. Imyaka 16. Iryo shyaka ry'urukundo 16 ndi umuyobozi aho ngeze aho ngaho mu bakobwa bose b'akarere kose batoye ku rwego rw'igihugu. Ninjye mukobwa watoye muri iyo timu yo kuyobora abandi barangije Makerere, nkubitana n'abana ba Makerere, nkubitana n'abana biga Kampala b'abanyamujyi, nanjye waje wambaye rugabire bantoramo. Wabaye Esther mu Bayuda urangije gutorwa ku rwego rwa region hejuru. Ndavuga ntabwo nsubira Gomba, burya byarangiye. Gomba ndayitaha ntabwo nsubirayo hari. Nuko ninjiye muri iyo foramu nkorera igihugu kugeza uyu munsi. Haleluya. Rero maze gukizwa ryashaka wari ufite zambaraga ndumva ryarabaye ryanuza irya Karabu iza Sawuli ngo ikubera Imana ngo buriya Bibiliya ikivuga ngo Imana ijya kumutoranya yarebye ishyaka yarafite mu mategeko ngo yamurebye ireba ishyaka afite n'umutima wo kumvira abatambyi bamutumaga kujya gufata itorero no kurenganya abakristo bemera Yesu. Imana iramwitegereza ireba ishyaka ry'abatambyi irebera iki ngo irangije
mwirangire ko itari kuyu muntu nimbiye iby'ishyaka nimbiye umutima nkamuvanamo namugira igikoresho kizatuma nanjye renganyirirwa izina ryanjye ntaryihakana kuko azaba yararifashe Imana ngo rero nicyo Imana iramujindura Yesu bikubitana mu gihandagaza gihandagaza ubwo sano barabyumva mu muhanda wawe n'abagenda ajya i Damasiko ngo yahawe zandiko n'abatambyi agiye kwica noneho agiye kongera gufata abandi kubashyira kuramya Yesu akubitana n'umugabo witwa Biganza bigaba amahoro maze arangije aramuyora barayorana Yesu amutera kanseri aramucurika iyo mbyumva nganjye mu muco wanjye nabyirukiye iyo mbyumva cyane ndabyumva ku rukera twajyaga dukira dukorera urugoma ahantu abaga turi mu bitaramo aho uburyo watanganaga n'umusore mugenzi wawe mugahana ibiganza ukamukubita umutego karagewe najyaga mbuza abakobwa bya bindi by'amarondo bya kera hasigaje ibyumweru bibiri ngo ubukwe bubi afata umugeni hamujyana hamubuza ubukwe rimwe na rimwe bugapfa akazaza guhiga inkoni ku mugongo ibikansi yarabanje umugabo arabanza avuga Imana arabanza avuga ubuhamya bwe buriya mugabo buriya afite ubuhamya bwa Bibiliya Imana imuhe umugisha pose amen maze kwakira Yesu rero ntabwo nigeze njya mu bintu byo kujejeka ngo wakijijwe nabi ngo wakijwe nabi ngo hari ibintu byinshi ngo nafashe ijambo uriya abantu benshi bakizwa bajya bahura n'ibibazo byo gukirizwa mu biganza bitazi ijambo ry'Imana yego ani igihombo ugasanga abantu rimwe na rimwe bashingiye ku bintu by'ubuhanuzi bariruka imisozi barashakisha ngo Imana iri he bahivuga agiye rero nahuye n'iri jambo wahuye n'ijambo amen iransaba amen somera ibyakozwe n'intumwa ibice byawo 16 ibyakozwe n'intumwa 16 reka twifashishe Bibiliya yanjye nayize haleluya ibyakozwe n'intumwa 16 haravuga ngo 16 haravuga ngo amaze kubatizanywa nabo mu rugo rwe ibya 16 ibi byakozwe n'ibice 15 okay 16 haravuga ngo iki haravuga ngo hanyuma y'ibyo nzahindukira nongere nubake inzu ya Dawidi yaguye nzasana hasenyutse hayo nyihagarike kugira ngo abantu basigaye bashaka n'Uwiteka haleluya amen hanyuma y'ibyo nzahindukira nongere nubake inzu ya Dawidi yaguye nzasana ahasenyutse nyihagarike amen ushatse kutubwira iki hano aha rero iri jambo njyewe nkimara gukizwa nari inzu yasenyutse nari narabaye indiri umutima wanjye wari warashwanyaguye nta byiringiro nari mfite nta kintu natekerezaga kiza cyangwa nta hantu narebaga ngo ntekereze ko nshobora kuhava ngera ahandi bitewe n'amateka bitewe n'ibifatika utabona sibyo ibyo bintu byose iby'abana b'abantu bareberaho iby'abana bareba bifatika jewe ntabyo nabonaga Yesu murahuye ikigara gusanye n'umwami aragusanye ijambo ry'Imana riraza bwa mbere na mbere nkizwa mvuye mu rusengero nijoro nagiye kubona mbona iyereko ryamye mbona ku rukuta aho nari ndi mu cyumba mbona handitseho ngo Yesaya
igice cya mbere umurongo wa 18 amagambo aza hasi aravuga ngo nimuze tujye inama niko Uwiteka Imana yacu avuga niyo byaba bitukura tukutuku ndabyeza bise na sheregi bise n'ubwoya bw'intama. Naragura Bibiliya nazi naho barebera naho babumbura mbona ku gikuta ndyama hasa reka mbabwiza Imana iteye ubwoba. Imana iravuga, Imana irakora, Imana hari igihe ngewe nshaka kuvuga Imana sinjya mvuga Imana ajejetse bashaka kuyifata mu nicengezi mu bantu nibura ndeba ko bayibona njyamye nijoro mbona iyereko gutya mbona ku gikuta handitse ngo Yesaya 1:18 ngo nimuze tujye inama niko Uwiteka Imana avuga ngo nubwo byaba bitukura tukutuku ndabyeza bise na sheregi ni burya ngo ni urubura. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya ngo ndabyeza. Amen. Ndabyuka nakoraga hariya mu mujyi muri KVCS iriya company yishyuza za parking. Yego. Haleluya yari gitangira burya yatangijwe n'abantu b'ingabo bari abagabo bose beba niho rero narindi ndabyuka mu gitondo njya mu kazi ariko ngende iryo jambo rindi mu mutwe ndagenda ninjira muri biro hari umudamu wari ukijijwe afite Bibiliya ndagenda nicara imbere ndamubwira nti ndamburira Bibiliya urebe Yesaya 1:18 mbwire ibi ikintu kihanditse umudamu arabumbura ya magambo ye neza sanga niyo yanditsemo. Kuva uwo munsi ndavuga ngo Mana ngiye kuza tujye inama buriya niryo jambo ryanjye niryo jambo ry'ubuzima bwanjye niryo jambo ry'ubuzima bwanjye buriya niryo jambo nubakiyeho ngendana urugo rwanjye rugendana abana banjye bagendana niryo jambo ryanjye. Kuva uwo munsi bangendana na Kristo mbana na Kristo ndicara ndatuza nicara ku birenge by'abakozi b'Imana numva ijambo. Pastor wakoze cyane tugiye kwihuta kugira ngo ikiganiro cyacu gikomeze kigira abantu cyubaka. Ikibazo cya gatatu nshaka kukubaza kandi gikomeye ni ryari wamenye ko Imana iguhamagaye? Jewe maze gukizwa ninjiye mu murimo w'Imana ntabwo nigeze nzuyaza maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nahise ninjira mu murimo ndabyibuka nasanze umushumba ndamubwira nti jewe niyumvamo gukora umurimo wa protocol nibyo numvaga bindi mu mutwe kandi nkumva ndabyumva arambwira ati nta kibazo anyereka umuyobozi wa protocol amubwira ati genda umusange umubwire hagushyire mu bandi nuko nagiye ntarabatizwa ntangira gukora umurimo w'Imana ntangira kwakira abantu ntangira kwicaza abantu ntangira gusenga ya masengesho ya protocol yo gusenga kuwa gatandatu buri bucya ari ku cyumweru kugira ngo twakire abantu mushumba akatwigisha ati mwakira abantu mujye musenga cyane mwakira abantu barimo imyuka itandukanye mujye mwiyeza mujye musenga dutangira kwinjira ntangira kumwinginza ntangira gusenga ntangira kumva ijambo ibintu birahinduka ubuzima bwanjye burahinduka numva ntangiye kugira umunezero rya jambo nasomye hano rya hema ryasenyutse ngo inzu ya Dawidi burya ni Kristo. Haleluya uri muri Kristo uri muri Dawidi abari muri Kristo abari muri ki wowe buriyo uri inzu turi inzu y'Imana uyu mubiri ushushanya inzu y'Imana ntangira kumva umunezero nta handi hasenyutse kagahinda k'umubabaro bwa bupfubyi bwa bukene bya myuka yose yambiraga ko ubuzima bwanjye ntaho buzagera ntangira kumva nisobanukiwe ntangira kumva afite imbaraga ntangira kumva ntangiye kubona umucyo ntangiye kumva Imana ntangiye gutekereza ntangiye kubona amayereko ntangiye kubona icyerekezo iyi Mana itanga icyerekezo. Urakoze cyane Pastor. Yes ndiyo ndashaka ko twishishaka ko kubaza ariko turaryoshye ariko umaze kwita umuhamagaro ishaka ryinshi ryo gukorera Imana amanywa n'ijoro tumara amatsiko ndagira ngo mubaza akabazo tumara amatsiko ni nk'icyo gitangaza Yesu yagukoreye
umaze muri ubwo buzima bw'ububyutse bwa mbere na mbere igitangaza yagukoreye cyahinduye amateka ukamenya ko Yesu agikoze ni iki? icya mbere Imana yankoreye igitangaza gikomeye yankuye mu busibateri. Gitangaza gikomeye na haleluya amina. Ubusibateri nawe mazemo imyaka twayumvishe. Cyo nicyo kintu gikomeye, icyo cyerekezo cy'urushako nta kintu nari nzi mu mayindi yanjye. Ntarakizwa ibyo bintu ntabwo byambagamo. Nari nzi ko ibyo bintu nta n'umuntu wazagukunda. Oya, kunkunda abantu barankundaga ariko bakankunda bitarimo biraho bidafite icyo bakuzanira, bidafite icyo banzanira, biraho bidafite icyerekezo, bidafite aho banjyana. Burya urukundo rw'abantu benshi baba bakubwira I love you nagari n'urw'urumamo nta cyerekezo riba rufite. umaze kwakira maze kwakira Yesu nk'umwami nije mu murimo w'Imana, ako niho rero yamanuye ihembe ry'amavuta aragusiga. Burya jyewe na ministeri yanjye yitwa ihembe ry'agakiza. Ihembe ry'agakiza urisoma muri Luka 1:39 ngo Uwiteka ngo ahagurutse ihembe ry'agakiza mu nzu ya Dawidi. Haleluya. Iyo niyo ministeri of salvation. Amen. Ihembe izanye agakiza. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Naho rero ninjiye 2003 ndakizwa kandi urumva umwaka uzuye 2005 imyaka 2006 ubwo nahuye n'umugabo. Wahuye n'uwo ukomokaho, n'uwo Imana yampaye, umugabo witwa Ndari Kugongo. rero Imana igiye kuguha iragutegera igashyiraho ubukererwe, igashyiraho n'iki kindi sinzi ibindi bashyiraho. Navuga ngo Imana gukererera, iyo yagukererera iragutegera igashyiramo indishyi z'akababaro, igashyiramo indishyi y'akababaro n'iz'ubukererwe, ngo byose ikabiza biguhereza yo kabyara umugo n'umukobwa. 2006 igihembo gikomeye gisumba ibindi mu rugo ntatekerezaga mu buzima bwanjye. Amen. Ntari nzi ko bishoboka. Ahabwa icyubahiro kuko urumuna wanjye nkurikira yari yararongowe, musaza wanjye mukurikira yari yararongowe, hasigaye jyewe n'utundi twana urumva twabucura ngaho ibaze. Urumva ahantu igitangaza ukuntu gikomeye, urumva uwagukurikiraga amaze kubyara inshuro zingahe, uwundi ukurikiraho yarabyara inshuro zingahe. Urumva harimo uburemere butoroshye gutekereza ko ibintu hariya Satani n'amajwi ye arakubwira ati reba ibyaro byose n'ibyo urimo gucamo n'imibereho urimo gucamo, nayo ikakwereka ko nta bihari. Icyo gihe rero icyo nicyo gitangaza Imana yankoreye, kandi ikimpera mu rusengero neza. Umugabo jyewe namukuye mu rusengero. Wamukuye mu rusengero? Aho mu rusengero w'Imana. Amen. Dukora ubukwe bwiza cyane, turanezerwa. Imana iguha umugisha cyane. Icyo ni igitangaza gikomeye. Yesu abamukurikira ntabwo azabasezerera amaramasa, ntabwo bishoboka. Bamukurikiye bakamukunda wese n'ubugingo bwabo bwose n'ubwenge bwabo bwose. Ntabwo yagusezerera amaramasa. Nanjye uyoboye ikiganiro ngira uwo mwanya wo ko wambaza nakubwira byinshi yakoze mu mateka yanjye, ariko muri aka kanya ndi ku ruhande rw'umutumirwa wacu, niba turimo kuganira nawe. Imana yabe icyubahiro. Pastor rero urakijijwe, Imana ikugiriye neza, igukora igitangaza, ikuvanye muri bwa buzima watuganirije, iguhaye umufiyanse ari wo mugabo uyu munsi dufite, murabyaye. Dukomorezeho, ni nk'izihe mbogamizi ugeze mu gakiza, muri bya bisubizo byiza, ni nk'iyihe mbogamizi wahuye nayo muri uru rugendo rwo gukorera Imana, yaba yaranyeganyije inkingi z'umutima wawe ukavuga uti ariko si ibintu sinaba naribeshye, ngo wongere gutekereza? Ni nk'izihe imbogamizi uze no kutubwira icyagufashije? Imbogamizi muri uru rugendo ni nyinshi, ariko ahantu abantu bagwa
ni ukudasoma ijambo ngo bahagarare baryijute barirye barinywe noneho barisome barirye baryijute nk'uko uvuze noneho ikije cyose iyo kije waramaze kwijuta ijambo magufwa yuzuye ijambo cyo uragisuzugura. Amen. Amen. Yewe nahuye n'ibintu byinshi muri aka gakiza ndetse no mu nzira z'urushako buriya mu bintu bimwe bikomeye cyane bituma n'ingo zirimo gusenyuka. Ubu twabonye hambere nagiye inkumba mu mahugurwa hagarariye amadini n'amatorero ndeba igihugu cyacu kiri mu gihugu gikomeye pastor mu bintu bitarimo imikino. Ingo zisenyuka ziri kurwe mbehe gusenyuka kw'ingo z'ubutane ni ku rwego rw'isi. Turi mu bantu ba mbere ku isi basenya ingo ku rwego rwo hejuru. Ni ukuvuga ngo rero ikibitera ni iki? Ni ukutijuta ijambo ry'Imana, kutonga ijambo niko Imana kutatonga ngo rijye mu mitsi n'imishokoro n'inyama n'amaraso. Twanywaga amata turi impinja tutazi n'ibyo kurya ukayanywa ugahaga pe ukumva urahazi. Abantu kudahaga ijambo, kudasoma ijambo, kurirengaho bakajya mu bindi bishinyitse amenyo bishashagirana ibiri hano hanze bidafite icyo mubaka bishashagirana abantu bareba ibifatika ni ibintu bikomeye cyane. Rero ikintu cyanyaganirije cyane kigatuma nkomerera mu gakiza, nkomerera muri ibyo bigeragezo byose. Sinsubira inyuma kama mbaya kuko naho mvuye ntabwo mpifuza. Buriya abantu mpamvu basubira inyuma nuko bibuka bakavuga bati ariko buriya ngiye gusambana hariya ngira ngo nibyo byampa amafaranga, ngiye mu biri bihunye mu bigurupe kandi aho ngaho nta ariko mu by'ukuri abantu bamenye ijambo ry'Imana bakarikomera bakarifata bakaryizera barangiza bakarishyira no mu bikorwa. Buriya gukizwa ugafata ijambo ukarimenya ariko nturishyire mu bikorwa ntacyo bibyara. Ijambo ry'Imana riravuga ngo bavuga ngo agakiza gadafite imirimo, kwizera kudafite imirimo ntacyo gupfuye. Rero ibyanyeganije ni byinshi ariko icyatumye mbitsinda muri make icyo ushatse kutubwira ngo icyagukomeje kikagupushinga kikagutera imbaraga nuko waba ufite ubuzima bwuzuye ijambo ry'Imana. Udasibajya nasomye Bibiliya nihera ku itangiro nyigeza ku byahishuwe ndagaruka ndongera ndarisoma ndeba ubuhamya bw'abagabo ba Abrahamu, ndeba ubuhamya bw'abagabo ba Yubu, ndeba ubuhamya bw'abagore ba Esteri na ba Debora, ndeba ubuhamya bwa Barusi. Umuntu gukurikira umuntu utagira n'ikintu cyose w'umukecuru utagira umwana utanafite na rugabo nanjye nari mfite n'inka zize mu rugo noneho kidafite pfa na ruguru gore w'umunyamahanga ufite iwabo bakomeye agakurikira akantu k'agacecuru abona nta cyerekezo ariko mu mwuka yarakaboye mu nda y'isi itarebesha amaso y'umubiri afitemo umugisha mu nda y'isi itabonwa n'isi n'ay'amaso y'umubiri twaye umugore mbe nabo ndakomera ndavuga ngo nanjye ngomba kuzakomera muri ubu bwami nkabwira abantu icyo Yesu yakoze mu buzima. Pastor urakoze cyane, ubwo buhamya bwawe uratwubatse cyane. Abantu bari hano kuri Pastor Steven TV ngira ngo ikiganiro wagikurikiranye wigire ku byo mugenzi wawe byamukijije. Ubuhamya wabugamije gufasha ubuzima bwacu kugira ngo dushobore kugira ubuzima buhangana n'ibihe, tugire ubuzima butsinda, nitukemerere mu gutsindwa, twemerere mu buzima butsinda ibigeragezo, twemerere mu buzima bugira amaso areba Imana. Noneho twe gucogozwa n'ibibazo, twe kuvanwa ku Mana n'ubukene, twe kuvanwa ku Mana no guhura n'ibitageze neza mu buzima. Twige kugira amaso areba Imana, twige kugira amaso yigira kuri bagenzi bacu nk'abantu tuba twabatumiriye kugira ngo urebe imbaraga zamurenjeje ibyo bihe, imbaraga zatumye atsinda, imbaraga akubwiye ko ari kuri ijambo ry'Imana.
rero muryiteho ni iry'umumaro. Imana igumugisha cyane. Pastor turagushimiye cyane. Aka kanya rero tugana ku musozo. Tugana ku musozo ndumva mfashijwe cyane. Amen. Noneho arakaba icyo gihe ubupasiteri bwaje kuza gute? Bwaje kuza gute tugana ku musozo? Jewe rero umurimo w'Imana nakubwiye yuko nje ninjira mu bintu by'Imana. Ntacyo nibagirwa inyuma. Ubu muri iyi minsi nari ndimo mbwira abantu ngo abantu bakwiye kumenyereza ubwonko bwabo bagahora babyuka babubwira kugira ngo babwire ubwonko bwabo ko abatsinzi no kurushaho. Abatsinzi no kurushaho. Haleluya. Amen. Buriya ubu buzima bw'iyi si dukwiye kufata tukabushyira mu ijambo ry'Imana noneho tukabubwira ngo turi abatsinzi no kurushaho kubera Imana. Amen. Jewe rero kwinjira mu muhamagaro w'igipastori ufite umugabo ufite abana harimo kandi ari bato ni ibintu rero nabyo uko byaje nabyo ntabwo byari byoroshye. Ni ibintu bikomeye cyane cyane ko byanaje rwose umuntu atari byo yari yiteze. Buriya ubu buzima bwo gukorera Imana ni ubuzima bugufata ariko mu by'ukuri mu bitekerezo byawe no mu mitekerereze ntabwo ariho umuntu yaba agatekereza. Urugo rwanjye rero Imana yaje kumpa umugabo unkunda ukunda urugo rwe maze gukizwa nembereye Imana ubuzima bwanjye ubuzima bwo kuyikorera twaricaye turabiganira. Ndabanza mbere na mbere dushakana narabimubwiye namubwira rero tubanye ariko genda umukobwa wakoreye Imana kandi wemeye Imana udashaka kujya mu bindi bintu. Yego. Icyo ugomba gukora ni iki? Ugomba kunyemerera ko tugomba kubibanamo ukampa amahoro yanjye wowe nibikunanira ukumva ubwo buzima bw'ubumana buragenda bukugora ukabona wenda ntugera aho ushaka kugera. Ndagusaba kugira ngo jewe uzampa amahoro yanjye mu byo nizeye kugira ngo utazahungabanya ubuzima bw'ubumana bwanjye bikazatuma nshobora gusubira inyuma. Icyo nukinkorera ndabizi ko n'ibindi byose bizagenda neza. Icyo gihe akiraho kimara kumubaza iryo jambo rikomeye ibyo byakiriye atagushubije iki? Yaravuze ati kireka icyo utazashaka gukora. Amen. Amen. Imana imugisha nabo. Kandi yari umugabo muto cyane ari muri size ari no mu bifatika ari muto. Ndabyibuka twebwe dukora ubukana yahembwaga 6,900. 6,900. Icyo gihe natwe dukoraho muri iyo mishinga ya KBCS natwe ngira ngo baduhaga 17 nabwo kubibona hari igihe wamaraga n'amezi nk'atatu tutarabibona utarahembwa kubera ko byari mu bihe bya struggle nyine ubwo bwa company na company nayo idafatika. Ntabwo ntiwavuga ngo ako nakazi wavuga ntabwo twahuriye ubwo busharire bw'ubuzima bwo kwinjira mu bintu ubona bidahari ariko cyo twari dufite urukundo n'iri jambo ry'Imana. Tukabyuka mu gitondo tugasenga tugafatana mu biganza tugahamagara tukarema ibintu byose ibidahari tukabivugaho tukabibwira bo ibi bintu byose bifite amatwi birumva byumvira Imana. Haleluya. Rero ubuzima bw'igipastori bwaje kuza iyerekwa rya mbere naribonye 2010 imara kubyara ziriya mpanga zanjye nibwo natangiye kumva ijwi rimpamagara. Wakoze cyane. Umaze kumva ijwi riguhamagara wabiganirije utu umugabo wawe yabyakiriye ati? Maze kumva ijwi rimpamagara hari umugabo bakoranaga w'umukozi w'Imana bari kumwe bari za Karitumu. Imana isanga uwo mugabo Imana imwereka mpabwa inkoni y'ubushumba. Amen. Jewe Imana irimo irabimbwira ariko kugira ngo ibimwemeze neza ibinyuza mu wundi bari kumwe muri ico kirere bari kumwe. Noneho jewe nanjye Imana irimo irabimbwira jewe kumva numva umugabo wanjye arampamagara kambira tuzi ibintu mwene data yabonye ijoro ati ngo yabonye baguye inkoni y'ubushumba. Ndavuga ni njyewe ubwo se biturutse mu zihe nzira nuko namushubije ndavuga ni ubwo ibyo ngibyo ni mbese
nk'utabicishijemo nk'utabyishimiye cyane kuko numvaga atari n'ibintu byanjye ariko urumva byabimugiye mu matwi aho yaziye agarutse niho rero Imana yampamagara ndangije namwe nari kuzi ya magambo wa mugabo yavuze Imana imweretse uzi ko Imana irimo kubimbwira ariko reka dutegereze buri Imana izabyikorera niba ari ibyayo Imana izabyikorera. Basi turakoze cyane. Hari akantu usigaje tubiri noneho tukadusengera ukadusoreza ntabwo ari kurasa ku ntego. Ni nk'iki cy'ingenzi ubona cyakwigishirije muri uyu murimo icyakwigishije kabisa ukavuga uti muri uru rugendo ngendanyemo n'Imana mu byo naciye icyanyigishije cyangiriye umumaro ni nk'iki uyu munsi kugira ngo abantu bagisigare? Ikintu rero cyangiriye umumaro gikomeye cyane ntashobora kwibagirwa cyakwigishije cyanyigishije kigatuma nkurikira Imana. Urumva ni Kristo mu buzima bwa Kristo namurebeyeho yanyuzemo akiri kuri isi mbona umugabo ari Imana ndeba ubuzima yanyuzemo bukomeye ndeba umugabo ukuntu yahangayitse ndeba ubushobozi yari afite ndeba kwihangana kugera ku musaraba ndangije ndavuga nta kitazashoboka kuri nta kintu kidashoboka kuri njye. Ayo masomo narayize buri uyu mugabo utuyoboye witwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame buri yari amasomo ye ni umugabo usa nkaho nawe yaremwe mu buryo bw'ikivugabutumwa bw'ivugabutumwa umugabo ubona ko hari ibintu byose bishoboka. Buriya rero muri Kristo Yesu ibintu byose birashoboka. Amen. Bamaze gukurikira inzira ya Kristo nta kintu kigutera ubwoba. Bishatse kuvuga ngo ubuki tubwiye no gukurikira Kristo noneho abantu bakagira umutima wigira kuri Kristo. Wewe wigiye kuri Kristo. Jewe umwarimu ukomeye niwe cyitegerezo cy'ubuzima bwanjye kuko nasomye ijambo. Amen. Hari ijambo riba muri Luka 18 umurongo wa mbere aho yavuze umugani w'umucamanza n'umupfakazi ngo kandi uriya mupfakazi nta muntu n'umwe yari afite umuburana ngo mu mudugudu hari umucamanza ngo utubaha Imana utubaha abantu uwo mupagani ngo udakunda n'abantu udakunda n'Imana ngo mu mudugudu yarazo ngo ariko arangije umupfakazi abari wajya gushakaho amushakaho igisubizo. Urumva uwo muntu naza gutya kujya kumushakaho igisubizo ntabwo byoroshye. arangije avuga ijambo rikomeye hepfo aravuga ngo none ubwo bimeze bityo ubwo uwo mucamanza utubaha Imana yashoboye gusubiza uyu mupfakazi akamuha ubufasha yashakaga kuko yamutitirije ngo ni gute jewe ubwanjye ntazagirira neza intore zanjye zintakira ku manywa na nijoro ni gute ntazazigirira neza. Ayo magambo ye rero nuko kumureberaho nanjye nibyo nyuzemo nibyo nabonaga ncamo naravuze reka nkomeze iyi nzira nzagera ku butsinzi bwanjye kandi koko hari ubutsinzi agezeho nubwo ntaragera aho nshaka nubwo ntaragera aho ntekereza ariko ntabwo nkiri hahandi. Icyo rero nicyo kintu nyemereza yuko gukurikira Kristo nta gihombo kirimo. Ni igishoro cy'ubugingo igishoro cy'ubuzima nicyo gishoro kidahomba nicyo gishoro Imana igumugira cyane pasi kidahomba uhereye mu itangiro ukageza mu iherezo. Buriya ubuzima bw'iyi si abantu benshi batangira neza bagasoza nabi bitewe yuko bishingikirije ku bantu bishingikirije ku imbaraga z'abantu ku mbaraga z'ibintu ariko umuntu wishingikirije ku ijambo ry'Imana kuri Kristo Yesu ngo niyo nzu itajya inyeganyezwa n'imiyaga n'imiraba n'amarembo y'ikuzimu ntago azayabasha. Niyo mpamvu rero twebwe abamenye Kristo tukamunambaho natwe tumeze nk'uriya mupfakazi n'umucamanza tugomba gutitiriza kandi twizeye yaranavuze muri Yesaya 32:6 ngo yema wibutse Uwiteka ngo ntimukamuturize ntimukamubwire ngo kugeza igihe i Yerusalemu kugeza ntabwo rero ngomba guceceka singomba. None ikindi kintu gituma kinkomeza cyatumye nkomera mu bushumba maze no kwinjira no mu muhamagaro muri kintu cyose cyanyinjije mu muhamagaro cyane cyane ni ukugira intimba n'agahinda y'abantu bakiri mu byaha. Kiriya kintu cyatumaga ntasinzira nkibuka ahantu abantu nasize inyuma
ba bantu nasize muri bya bintu nkajya nibuka nkavuga mana nibura nanjye uzame kubwira nk'abantu basi bakeya mbabwira ubu bwami baveyo hariya hantu icyo kintu rero nicyo cyatumaga ngira inyota nkahaguruka nk'umugore siga abana siga umugabo nkajya ngenda akasanga yaba akarabije abana yaba atunganyije yaba agaburiye uriya mugabo ntasanzwe yarandekuye aravuga ati faya umuriro w'Imana uyu mugabo ahabwa umugisha ariko arawufite arawufite awuhabonye awuhabwe mu izina rya Yesu umuntu wakurekuye akemera imbwiriza ariko disi bari inkotanyi koko ariko uri inkotanyi kabisa umuntu washoboye gufesinga umugabo udashyizemo kujenjeka nta kujenjeka ukamufesinga mu gihe wari urimo ukamubwira amahame yawe ngenderwa jewe mbere na mbere tukibana kandi icyo pastor nakunyuze mu ijambo nicyo abashakana muri iki gihe babura bagira ubwoba ntibagaragaza ukuri kwabo mbere y'uko babana n'abandi noneho ugahisha amarangamutima y'ukuri kwawe ngo kugira ngo inshuti itagucika ibyo bintu abakobwa n'abahungu barabigira hano hanze umva nkubwire kuko jewe nari maze igihe muri ubwo butayu kuba nari mbonye umugabo muri ubwo butayu maze n'igihe byari byoroshye cyane kuvuga ntagomba rutende ariko naricaye ndamubwira numva nkubwiza ukuri ndamutse undemereye muri ubu murimo umwana nzamuheka nzamurarana mu masengesho umwana nzamuheka mutegane moto ujye mu rusengero icyo kintu sinshaka kuzambwira ngo no cyangwa ngo byagenze neza nubinyemerera igihe urugo nta kibazo ufite rero turagira ngo tudatwaye umwanya iminota ikaba myinshi ikiganiro cyaryoshye nagira ngo muri aka kanya bwira abantu nicyo abantu basigarana muri 2026 mu ncamake mu ncamake ya 2026 uyu mwaka umuntu wakumvishije twagira n'ikiganiro gira ka message ku munota umwe n'igice uhereza umuntu wakumvishije ugira icyo umusigira uyu mwaka ikintu nabwira abantu ni ugushikama muri Kristo Yesu bashikame muri Kristo bashikame amajwi y'imiraba imisozi bari imbere ibyo babona bikomeye babirenza amaso bishingikirije ku ijambo ry'Imana bahagarare muri Kristo Yesu nta kitazakunda nta kintu kidashobokera uwizeye nta kintu kidashobokera umuntu wizeye ijambo akarishyira mu bikorwa ni ikintu kishe itorero rya Kristo ni ukwizera bikagumaho oya ni ukujya mu bintu Paulo yabwiye abakristo arababwira abandikira urwandiko mu bihe byabo byari bikomeye arabwira ngo bene data bakundwa aravuga ngo mukomerere mu mwami ngo mutanyeganyega ngo kuko iyo atangiye umurimo mwiza muri mwebwe iyo kwizerwa ngo no kubikora izabikora rero kunyeganyega ni mu buryo bwo mu myizere aho niho batentebukira aho niho bapfira bakizera ibintu ariko batabona ejo atabibona akavuga ati nakurikiye ibidahari ntibakomere umugabo yaba atahashye akavuga ati ntabwo yari umugabo ndamuretse yaba inzu atabonye y'ubukode nta kigenda yabona sikrufizi zabuze abana ubu batarajya ku ishuri akumva ubwo birarangiye akumva ko Imana itamushubije kwizera kukwabaho ibintu bigapfiraho abantu bagasubira inyuma ingo bakazivamo bakazisenya abagabo bagajya mu bagore bafite amafaranga bagatentebuka abagore nabo bafite amafaranga dore ko muri iyi minsi bo barimo kandi n'ubundi arayaguha kangahe se arayaguha iminsi ingahe arayaguha imyaka ingahe ugasanga n'ubundi ni hahandi noneho wishyizeho ibicaniro noneho bigiye kukwicira bimwe ariko icyo tubabwira uyu munsi ni ugukomerera mu gakiza bakomerere mu gakiza bareke kujenjeka bareke gukizwa nabi bakizwe neza kamanimbwa uyu mwaka ushize perezida yaravuze ngo uyu mwaka uzaba mwiza byanze bikunze uyu mwaka ugomba kugenda neza nahagaze muri iryo jambo mbwira uyu mwaka 2025 ndabubwira ngo wa mwaka uwanyu mushize niba uko nawubwiye ntibyanze bikunze wabyumvise ko n'umukuru w'igihugu yakubwiye nanjye ndabikubwiye byanze bikunze
uyu mwaka rero Imana yarambwiye ngo ni umwaka wo kugwiza, mu mwaka wo kugwiza. mbese hari ibintu bitagwiriye, hari ibintu bitakuze, abantu ni bagwiza, hari ibintu bagwiza umugisha, bagwiza imbaraga, bagwiza kwizera, bagwiza ibikorwa, bagwize guhagarara bashikama, bagwize ubuntu bwa Kristo, bakunda ijambo barikunda. Abantu benshi nk'amatorero afunze turasengera, itorero ntabwo rifunzwe, hafunzwe inzu y'amatafari, itorero ryafungwa amatafari niyo asabwa kugira ngo agire ibyuzuzwa. Ubu ababirigi n'ibiki byose ko batugiyeho iki gihugu bakakivuga bakagiba, ubu kigeze gihagarara. Ibyadufungaga byari bingana, ibyashakaga kwica iki gihugu byari bingana, ariko umugabo aravuga ati ndahari, ndahagaze, ntabwo bafite ngewe. Ubu kigeze he? Kigeze kure cyane, gikomeje gutera imbere, gikomeje kubera ko gifite umuyobozi ufite kwizera, gifite n'abagisengera, n'abantu bagikunda. Natwe twagikoreye tukibereye amaso munsi y'umwuka, tukakibwira ngo wa gihugu we twakubonye, urakumva isi itagaragara, isi itagaragara, isi y'abantu batabona. Ni igihugu kidasanzwe, ni igihugu gifite umugisha, ni igihugu gifite ubuyobozi bw'umugisha, ni igihugu kidasanzwe. Ugomba gushikama ku Kristo aha gushaka. Haleluya. Imana igumugisha. Umukozi w'Imana. Sengera abantu uvuga, nkunda umuntu uvuga Yesu. Umuntu uvuga Yesu ndamwemera. Bata dusengera umugisha, dusoze ikiganiro tuzaga tugutumire mu by'ukuri. Ni vubanga. Aracyari byinshi. Tuzaga tugutumire abantu ni bakomere. Ijambo mugomba gusigarira mu kiganiro tugiranye na pastor nugushikama muri Yesu mutajenjetse, mugakomerera mu byo munyuramo byose. Intsinzi bari imbere, nta ntsinzi idasaba ikiguzi. Ariko se ubundi intsinzi wayigeraho udatanze ikiguzi? Intambara zitabaye mwavuga ko mwarwana ibihe rugamba, sibyo? Rero nibakomere, barwana urugamba, barangize bizere, gutsinda ni ukwabo. Kandi uyu ni umwaka w'ubutsinzi, utazatsinda muri uyu mwaka utazamugora. Uyu ni umwaka w'ubutsinzi, utekereze kugenda wumva uri umutsinzi no kurusha. Imana igumugisha cyane, atura umugisha ubasengere data mu izina rya Yesu. Byiringiro bihamba, mwuka wera musengeye ishimwe ryawe turaryakira, twakiriye mwami wawe ishimwe igihugu cyacu, twera iki gihugu mwami turakikurikira, n'abagituye bose n'abakiyobora bose, mwami babikomeye icyubahiro cy'amahanga. Iri jambo ryawe mwami babikomeye bavuganye nawe, buri munsi tujya inama nikubiseka Imana vuba, nubwo byaba bitukura babyeza, Uwiteka yeze, mwuka w'amahoro uganze, icyubahiro kiganze, umugisha w'amahoro, umugisha w'ubwiza, umugisha w'icyubahiro, umugisha w'amahoro, ubwiza bwawe ubugereke, icyubahiro n'amahoro. Kandi Imana ikomeye uhabwe icyubahiro kubwira ijambo, uzaryumva wese, uzarukurikirana wese, umugisha studio, umugisha Pastor Steven, nani wanjye data ushize amanga kuvuga ubutumwa bwiza mwami wanjye, kugira ngo isi mwami Imana ikomeye inezerwe ihumurizwe, kandi icyubahiro cyawe urakoze mwami. Hanyuma y'ibyo uzongera gusana inzu ya Dawidi yaguye, inzu y'uwo muntu waguye, ngo wongere uyisane, wongere uyihagarike, wongere kugumaho. Mwami twarakubonye usana inzu zacu, uraduhagarika, udukura ahantu hakomeye, udukura mu ngabangabo, udukura mu gahinda, udukura mu bintu bibi, nawe uduhagarika ahantu heza, uratwemera mwuka wera. Izina ryawe rihabwe icyubahiro, twakire presence yawe, heaven presence, glory, ushimwe mwuka wera, habwe icyubahiro. Turashimye, turizeye, kandi tuzi ko uhagaranye natwe uyu mwaka utaha. Aba bantu barushe, baremerewe, abarwayi n'abapfakazi n'imfubyi, aba bose barwaje, abari mu bitaro, abari hirya no hino, abatarabyara, abo bose baruhijwe n'ubuzima bukomeye, tubashyize imbere yawe, tubakumurikiye kugira ngo ukore ibitangaza n'imirimo ikomeye. Urakoze Kristo Yesu, ishimwe n'icyubahiro mukugarukire mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha mwese.
mukore subscribe hanyuma mufashe dusezere pastor adusurize umuryango we kandi vuba turamugarura Imana imuhe umugisha. Bye bye. Shalom.